Hello friend, welcome back to Indibanga TV show. Uyu munsi tugiye kurebera hamwe impamvu abantu benshi bakunda kubabwira ngo turabona mutazagaruka. Umuntu akajya gusaba visa cyane nko muri Poland niho abantu benshi bakunda kumbwira ngo bagezeyo basa kujya gusaba visa, barangije barabwira ngo turabona mutazagaruka ngo bahita babima visa direct nta kindi kintu bababajije, yewe no kubasaba document azibasabye. Cyase nta bindi bintu bavuganye nabo. Uyu munsi rero kurikira iyi video kugeza irangiye, irajya kurangira wamenya impamvu babima visa babwiye ngo nta proof igaragaza ko bazagaruka. Rero buriya Poland Embassy ni abantu rimwe na rimwe bakunda kugira utuntu tw'amacenga cyangwa se utuntu tw'udutego, ku buryo iyo utabisobanukiwe neza ushobora rwose kwima visa kandi wujuje ibisabwa byose. So rero ibi ni byo tuje kugusobanurira domis. Niba uri mushyashya kanda subscribe, like, share and comment for more videos and more updates. So rero ikintu ugomba kumenya ni ugiye kujya muri embassy iyo ari yo yose, ari Poland, Canada ndetse n'ahandi hose, ugomba kugaragaza ikintu gituma bakwizera ko uzagaruka, kuko biriya bihugu by'abazungu cyangwa se biriya bihugu byo muri Europe, Canada, America n'ahandi hose, biriya bihugu ikintu cya mbere ibanga ryabyo politiki yabyo yubakiye kukumira bimukira cyangwa se abantu bava muri Afrika bajya muri biriya bihugu. Icyo ni cyo ugomba kumenya. Nubwo batwakira, nubwo tugenda tukajyayo, ariko ikintu baba bashaka ntabwo baba bashaka tujya guturayo, ahubwo bashaka kujya gukora, kuko bakeneye abakozi. Yego, bakeneye abakozi, nta rindi banga ririmo cyangwa se nta bundi bushuti burimo, ahubwo bakeneye kujya gukora den ugataha mu gihugu cyawe, n'icyo ngicyo bakeneye. So rero ikintu ugomba kumenya niba ushaka gukora muri biriya bihugu, menya iki ngiki. Yes, wowe tegura document zawe. Tegura document zawe niba ugiye gukora. Tegura work permit, tegura insurance, tegura passport, tegura criminal record, tegura y'amafoto abiri ya passport basaba, utegure n'izindi document supporting document. Ushobora kujya kuri website yabo ukareba ukavuga uti mbese nize document babaza, izo ngizo ukazitegura ukazagenda. Ibintu byawe biri ku murongo, nta bintu buriya. Hari umuntu usanga yiyimisha visa ugasanga atwaye ibintu bitari ku murongo, urabanza ukareba iyi ambasade kundi kiyanga iki, ese abakoze imbere yanjye byagenze gute. Hari abantu batanga ubuhamya cyangwa se kuri social media hari abantu bariho bagenda batanga ubuhamya, bagenda bagira inama uko abantu bashobora kwitwara kugira ngo babone visa. Ibyo ni ibisanzwe. So rero wowe ikintu ugomba kumenya, niyo umaze gutegura za dokima ambasade igusaba, haburyo hari dokima ambasade igusaba ariko hari n'izindi uba ugomba kwitwaza ariko zitari mu mubare n'izo dokima. Urugero ushobora kuvuga uti nk'abantu we nasubiza icyo kibazo, umuntu aragiye afite work permit, afite insurance, afite passport, afite wenda tuvuge afite iriya criminal record byose arabifite ku murongo, ariko bakamwimviza. Eke ni imagine ushobora kumva ukavuga uti sese harimo akarengane cyangwa sese harimo ibindi bintu runaka umuntu aba atazi. Ariko icyo nakubwira ni ukuvuga ngo ibanga ryo kugira ngo ubone visa hariya ni ukuba ufite umuryango cyangwa se ufite imitungo mu gihugu. Kuko iyo ufite umuryango baravuga bati ntabwo yagenda ngo asige umuryango, ariko iyo udafite umuryango ushaka uburyo ukiwabona imitungo, ibipapuro by'imitungo like bibanza, amazu, imodoka ndetse n'ibindi cyangwa se kampani. Yego, ukagaragaza ko ari cyo usize inyuma, icyo kintu usize inyuma ukagaragaza ko ari cyo kizakumotiva kugira ngo ugaruke. Ugaruke nyine. Ni ukuvuga ngo rero kuko baba bashaka kugaruka, ikintu ugomba kumenya, ugomba kumenya ko ukoresha ibishoboka byose ukabigaragaza ko uri umwizero. Yes, ugaragaza ko uri umwizero. So rero icyo ni cyo ugomba kumenya ku bintu byo muri Poland Embassy cyangwa se muri Embassy hose, ahantu hose wajya gusaba visa ugomba kugaragaza ko ari cyo usize inyuma kizatuma ugaruka. So rero ntimukagende nk'abana bumve ngo ntibabonye dokima, za dokima bagushakiye cyangwa se nabishakiye nka admission, nka work permit, nka like ibi bya visiting visa, ileta, yes, ileta bagusaba
invitation letter. So rero ibyo byose ugomba kujya ari kugira ikintu bita convoke ambassade kugira ngo bakwizere. Garagaza yuko nubwo ugiye ariko hari aho uvuye. Garagaza nubwo ugiye ariko hari icyo usize inyuma. Icyo nsize inyuma kizatuma ngaruka. Ibyo ngibyo ugomba kubigaragaza. So rero nuko gahunda ziba zimeze, mugomba guca ubwenge ukaba washaka ikintu kigaragaza kuzagaruka. Ntakubwiye ngo ushaka kuba ufite umuryango, ariko uwo muryango mba mvuga ntimugire ngo ni umuryango uvanga papa na mama. Hoya, yego nabyo ni byiza, ariko ugomba kuba ugaragaza ko hari abantu usize inyuma, cyangwa se umugabo cyangwa se umugore usize inyuma. Yego, niba utaba afite, garagaza ko ufite imitungo usize inyuma, kuko no mu byo bazakubaza bazakubaza se ibyo usize bizakurikirwa n'abandi. Ibyo nabyo ugomba kubimenya, ukamenya kwisobanura, ukamenya kuvuga uti niba ari abana nzabasigira umugabo wanjye, nzabasigira umugore wanjye, nzabasigira anko, nzabasigira nde, kandi nimba ndi hariya bazahita bumva yuko nubwo ugiye hariya ugiye gushaka amafaranga uzajya ukora, ngohereza muri Afurika uzajya ukora, nugera igihe cyo kubona amafaranga wenda bavuge bati impamvu, kuko bazanayikubaza nayo bakubaza bati niyo mpamvu ugiye muri kiriya gihugu kubera icyo cyagumye mu gihugu cyawe, bazavuga ati wende yabuze akazi mu gihugu cyiwe cyangwa se akazi afite mu gihugu cyiwe ntabwo kamutunze, ntabwo kamubeshejeho, agiye gushaka akazi kisumbuye kazamuha ibyo kugira ngo abone ibyo akeneye mu buzima bwa buri munsi. Sore ni iryo banga rihari, nuko gahunda ziba zimeze, mwebwe ntimukajye mugenda nk'abana, ujye nawe utere imibare uvuge ati ese ari njyewe umuntu aje kunsaba visa akambwira ibi n'ibi namwizera. Nibaze nk'umuntu araje akubwira ati ngiye ndumwizerwa, sigira imitungo yawe, sigira iki, ndumwizerwa nzayicunga. Icyo gihe byaba ari ubusazi bise wizera umuntu utazi. Ugomba kumenya aho aturutse, ugomba kumenya ese afite umuryango, ese aramutse anyibye hari ibyo, hari ibyo afite umuntu yatezamo cyamunara bikamwishyura, ese niba atabifite hari imiryango yamwishyurira cyangwa se hari abantu bamuzi. Ibyo rero nabo na ambasade nibyo bikeneye, ntabwo bikeneye umuntu ugenda from nowhere. Oya, ikeneye umuntu ufite adresse, umuntu ushobora kugira ikibazo ukamenya ngo famiye yiwe iri hehe, ukamenya ngo hari ibintu byo. Ibyo bintu byose rero niko gahunda ziba zimeze, wowe jya utegura dosiye yawe neza. Kandi nicyo tubereyeho abantu bakora muri travel operation, iyo utabizi uraduhamagara kuri nimero yacu cyangwa se ukatwandikira kuri 0782639728, tukagufasha. Ushobora gufasha gushakira admission, ushobora gufasha gushaka work permit, ushobora gufasha gushaka document wakwifashisha ujya muri embassy cyase, tukakugira inama. Domisi rero mukomeze mukande subscribe, like, share and comment. Ngiye kubaha icyo bita ibiganiro bifatika muri iminsi cyangwa se mbaha amakuru afatika, ku buryo ugomba kujya muri embassy hari icyo ujyanye. Thank you so much. God bless. Bye.